kibazo cyabake rigane wari wakurikiye imyitozo munzo no kuvuga ngo ukuntu biteye ku munsi wejo imyitozo nerekeje ari ya munzove akisere ari tubwiye buryo umuntu bahita munzove ngo ni munzove ushyiramo ubutine ku ivumbi ryinshi ryari kugira ngo abantu bagereyo babyita ubutine cyangwa isako aho kugira ngo uvuge munzove ni munzove ni isako nyejo nyejo munzove cyangwa byita stress stress of you. Mm. Jonathan ifunga Ifasso we nibwo yarageze ku kibuga neza imyitozo imaze nk'iminota 10 ahita azamuka binumvikana ajya ha handi bahindurira muri zira kontineri akoramo imyenda yari yambaye ishati y'igitenge irimo amabara ya orange hanyuma n'ikabutura nyine nawe y'igitenge bisa niyo shati harimo n'utundi tubara tw'umweru ikabutura kabisa kagufu kuntu nyine bimwe by'abastari by'abakinnyi ni shati yafunguye ibipesu bibiri byo hejuru kwerekanye niko agatuza gasafiyemo ameze neza cyane so aragenda amaze guhindura imyenda urumva byamutwaye n'indi minota 25 kugira ngo aze ibibaye 15 ukurikije abandi aho bari bamaze gutangirira imyitozo so aramanuka rero aza ku kibuga umutoza abaramubonye aramwe ati ngwino hano so aragenda barahagararana aganira n'umutoza mu kuganira n'umutoza kubona umutoza amweretse n'urutoki atusubirayo nyina mubwa muri vestiaire donc hari ababari hari abazi mu nzove hari hari container nyina bakiriye induramo imyenda mbona nyine Ifasso ntabyakiriye neza ariko nyina arabyubaha arazamuka kuri escalier mu kuzenguruka rero aca inyuma nanjye nari nicaye handi muri VIP hejuru kuri container impita manuka kuri za escalier njya kumutegera inyuma nyine tamwe bigenze biteye ndambwira ya umpepara mpe arambwira ati no ahita azamuka nyine ubona kabisa ari frustre mu maso ubona atishimye aragenda yicarayo arategereza imyitozo irabirarangira ishojwe nibwo yongeye nyine kumanuka yambaye imyenda ye so byaneye amatsiko rero gukurikirana ni iki cyabaye cyatumye Ifasso akererwa imyitozo ku buryo umutoza yanga nuko ayikora Ifasso burya ngo ni umuntu uri timide cyane mbese ntavuga ibintu byinshi Aksere arabivuze mu kuva yatangira gukira ngo ntaravugana n'abantu. Uva ntavuga. Ntabwo ari bwivugire mu kuva. Nubwo amakana ngo nituvugana yavuze no abikoresha ikiganza n'umutwe azunguza umutwe. Ntabwo nanumvishe nijwe. Kwa kuntu umuntu azunguza umutwe nyine nagira n'ikiganza ati wapi. Ifasso bamuhaye umushoferi ugomba kuzajya mukura mu karumuna acumbitse hariya kwa perezida. Ni naho n'umutoza ari. Rero niho baza kumukura umushoferi wa Rayon Sport akamuzana mu myitozo sasa cyabaye Ifasso baraje umundi ngo agomba kuba abasanga igahanga hari hafi ya hari gare nanga afata akamoto kakamwamutsano kuri nyaba ni nyabarongo nakagera ntabwo ari nyabarongo hariya nubwo ngo tarakukiraro bihagera akanyaru kawe nyabarongo biba byamaze kubyara akagera buri abantu barabyitiranya geographical hariya kuri kirakiraro burakara nakagera nuvuga ngo akanyaru akaba kamaze kwinjiranamo nyabarongo biba byahereye handi hirya imageragere muri cyakishanga cy'amageragere burahara niho bihurira bikagera hara kuri ku kiraro byamaze kuba akagera so icyabaye rero Lorenzo nuvuga ngo abashoferi nabo bakoze ikosa baraza barinde bagera igahanga bataramuhamagara none bageze igahanga aho basanzwe bamufatira baramubura kandi amasango y'imyitozo yari ari hafi kugera ngo bahita bishyiramo ngo buriya ngo yajyanye n'umutoza kuko umutoza nawe afite umushoferi we uza kumufata nyine bahise babifata y'icyemezo bataramubajije barahindukira none Ifasso abona amasaha y'imyitozo agiye kugera abarabahamagaye ese bite ko mutaje kumfata ubwo bari bagarutse hafi bageze Kicukiro
Kicukiro hano hafi nyine Kicukiro hano ito Kicukiro Santre itumanuka hino tangiye ufatira mirana ijya zagatenga ikomezanya mirambo so bati twahageze turakubura Ifasso ati ahitamagara nyine prezida abantu nabagomba kumpamagara ni bamamagaye none ngo basubiye prezida ati rero nibahindukire none habaze bagufata babarahindukiye ubwo urumva niyo ya minota 15 babarakase nawe bafashe akamoto bahurira igahanga babaramujyanye n'inyemirambo mu kugerayo umutoza we ntiyarazi ko ibyo bintu byabaye nyine zo vaye kuburana zo tusa umva rero icyo yamushinjije amusubiza mu myitozo anamubwira ati wowe ikosa wakoze iyo uba wakarabye kare ukaba wabyutse twanubujyana ndwari kuza mu modoka yanjye kuko nubundi tuba turi hamwe bakatujyanirana ntago bari bubura umwanya wo kugushyiramo uwari umuntu umwe ubwo urumva n'akazi kabaye muri logistique nyine mu kubipanga kugira ngo azajye ajyana n'umutoza Ifasso rero ntazi ngo kwisobanura burya Ifasso ati niba batinze kumfata atoya ati no atinze gi wowe batinze kuri ya byumvisha nka excuse ni amwumva ariko impamba atamwumvise nuko yavuze ati yubabyutse kare twagomba kwatwaza ariko ndaje aho ngaho uturuka niho nange narindi twagombaga kuba twahagurukanye Ifasso rero bitangira bitameze neza abafana bareba bati umutoza wacu turamwemeye atafite igitsuri uremwe mu isesengura mugaragara abandi bati ubuse Rayon natangiye kudutekereza umukinnyi mutwe atejo bundi nabo frustre ufite verdict biganire very simple biganire jewe mu munota umwe Jonathan ifunga Ifasso impamvu zose yaba yagize ikintu gikwiye gushimisha abari bakaba proud of themselves of their club of their head coach nuko nibura abafinyarwanda kigiye cyo cyinshi cyane eh bafite icyo barimo kubona mu mutoza Zerifani batabonye muri hari ingingo burya hari ingingo ibintu byinshi bamushinjaga n'icyo yaburaga iyo autorite nta gitsure icyo gitsure nyine abakinyi bari like bari bafite ubwigenge ubwigenge bukabije umutoza niba ta situation umukinnyi yemerewe kumubuza gukora imyitozo mu gihe yakerewe akabanza kwisobanura yes kuri Ifasso afite impamvu ze zumvikana niyo mpamvu nyine bitaraza gukururuka ngo bikomeze bigere n'uyu munsi ngira ngo n'imyitozo agiye kurangira hari bamaze kwirekonsilia right na yagumye muri yagumye hejuru ahubwo babananye imyitozo ya irangiye ariko rero kubera ko Ifasso ibyo byumvikanaga n'umutoza akaba yari afite impamvu zumvikana zo kumuhagarika kumuza gukora imyitozo uwo munsi kubera ko yakerewe ibyo ni ibintu birangiye uwo munsi ngo ni ibisanzwe bakoze iki kibazo gihambaye hariyo nabonye bashatse kuvuga ngo ni case ngo yabaye ni big deal ahubwo ni message no ku bandi bakinnyi kuko ruvuga ngo umuntu agomba gutatekereza kabiri avuga ati niba umukinnyi nk'uyu nguyu waje abantu bose bamurangamiye bamutekereza nk'umukinnyi w'igitangaza umutoza wa Pera amaze kugera Kanombe none aha reka turaje turaje amakuru isaha ya kabiri ngo ntabya Sirigane yarema bigarukaho nta byakitse kuba uwitwa Jonathan ifunga Ifasso izina ryaje abareyo bose batezeho amakiro ndetse nibitangaza kuba yasohoye mu myitozo nta gitangaza ahubwo ibi ngibi ni message y'umutoza ko umutoza byanze kunze aba batoza cyane cyane nubwo aturuka mu majyaruguru ya Afrika ariko bariya akaba afite n'ubwenge bubiri barabifata nk'abazungu ruvuga ngo yagiye kujya ahantu kwakorera agomba kubanza gushaka amakuru kuruvuga ngo uno mutoza Zerifani yabanje gushaka amakuru ese Rayon Sport ibaye hite dressing room yayo yari isanzwe imeze ite coaching staff yayo yakoreye abana gite n'abakinnyi ibi byose nka Lorenzo yagarutseho nibyo yari yovuga ngo abakinnyi ugasanga rimwe na rimwe bari ko ibyo bashaka coaching staff nubwo hariho hamwe abantu bashimaga kuvuga ati haraho hari ingingo yageze afatanye n'ubuyobozi nta mafaranga hari agerageza gukaruma abakinnyi barakina ariko hari excellent cyangwa se maximum yo kumanaginga abakinnyi ntabwo kuri koncari ingingo Francis yagezeho neza kuri Zerifani rero ayo makuru yose yari yakuriye aravuga ati niba muri Rayon Sport imeze gutya ngomba kuzana igitsure gitandukanye n'icyo coaching staff yari ifite nubwo ryabise na rikomeye izina rya henze equipe ariko no ibyo bindi byabaye nyuma byo kuba yatinze n'yaryamye abashoferi bamugiraho kare ngiye ngomba kubanza gutanga ino message ibindi bukore ni message igiye kwitigera kubakinnyi bose guhagarika Jonathan ifunga ntakora imyitozo kandi ntakora imyitozo kandi ari umukinnyi ngenderwa ariyo yari imyitozo ya mbere
agiye gukora abantu bose bamwubashye wowe mu cyo junior Didier nagukorera iki wabyenza gukerewe oyi togira ubwoba cyane aho ugiye bakora abatazebera bagira ibyo bita ama internal regulations ku buryo bashyiraho nibiciro by'amande ibyo byabaye kuri Musanze uno mutoza Adele Adele yarabishyize avuga ati mbona gukererwa n'ibitano gukererwa bashyira amafaranga gukererwa gushwana mu myitozo gushwana n'abatoza hanyuma nibindi no kujya kubwira ubugambo president urabona turi bane hano dushobora kujya hanze ya mikoro tukaza kuvugana kanu ariko mwaka avamo akagenda wenda akabwira boss ibyo nibyo rero ako kanu ka shushushujyanye kandi mbere y'abantu bagira amagambo ku baboss bahurira ku kinta rusange kimwe baba ari abantu babaswa Uko umuntu wese mu hanga bayize ntabwo bayirwa rwana aje kwisobanura ntabwo bayize ubacapye akazi kawe neza ntabyo ukeneye kuri boss wawe uba wagiye ubizi kazaguhemba ariko umuntu ni wumva kandi mu company ku isi yose abantu ntabwo uzababura abantu bajyana umuntu bw'ubugambo ngo no ngo rurenzo ngo yambaye ipantaro ya deshire ngo rurenzo rikani ngo ntabwo rurenzo ngo uburyo umusatsi wawe ngo rurenzo ngo yari afite amapongo ane abantu bagira shushushushushu bore ku kita rusange kimwe ku isi yose baba ari abaswa koko akazi ke aba bako gafashwe n'ubugambo ashyira abakoresha ntago rero ubundi ibyo uwo mutoza namwemeye yaravuze ati wegera perezida uvuga ubugambo abantu bajya kumwemeza nibyo ariko ubundi ikipe nyine irya mu kigo igomba kuba iyakoce perezida akaba muri ofisi akatanga amafaranga akatanga ibikenewe byose ariko iyo utangiye kumujyanira amagambo nyine yo muri ekipe mo imbere muri dressing room nuko ngo ntihanda atangira kwivanga mu kazi k'umutoza ugasanga umutoza ari kuri pressure iri external y'ubuyobozi kubera nyine abantu ba disclosing amabanga muri dressing room ahubwo nubwo bamwirukanye ndamwemeye ni umuhanga ati bonjour kwizigira ati hari abantu ba Rayon Sport mbonye bari kumwe na Peter Agbrevor kuri Faraja Hotel Musanze tumenyera ibyo byayo yo hotel nayibonye yo Faraja nayibonye yo sport shop kuri wiganira na Peter Agbrevor bari mm. Musubgambira mutekereje rose zishize bara mutekereje